ejo ni heza uri munzu y'ibyondo ejo ni heza uri munzu ya toilette ejo ni heza he ejo hawa ari heza wishyira ahantu heza ujya ahantu heza shaka umugore mwiza kugira ngo utazifuza abagore babandi ibyo rero njye abantu banziza ngo ariko uri muntu ki ariko ubone ngo uvuka he ariko ntago ngo twara kwiteranyaga ngo ngurinde ntago twabona ngo nguri mugufi ngo tumenye wari we nana hari nk'ikintu gikomeye cyane bavugaga ariko uyu mugore ngo ngwamuciye iki ntacyo ariko ufite imana no mu kwego bazana mu burozi cyane ariko burozi sugira ngo warwaruga imana se byabaye byo bintu boa byarabaye bazanye champagne sa nka hiroze turabibona bayiteguye ariko mwoka tuza kuyinywa umugore meze nk'umukobwa ntazi ukuntu ameze arahagarara ijwi ngo ngo abantu bamutumye ngo azagutege ndazamuka ko ntazi ko ari yo nyiri urugo hano agataka n'akana ngashenesheri tebuka mubuze nk'ureke hano uyu muntu atumwe hano ngo aze aturoga ariko humura shatavuga ati mu izina rya Yesu ntibisakuza bareka turebe araza yegera hano hagarara ha sinizere ko mumeze neza cyane nizere ko muri amahoro aho mudukurikirana muri mu bice bitandukanye nizere ko ibyo mukora byose uwiteka akomeza kugenda bihira nizere kandi ko mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi nitwa Patrick the Entertainer tubana hano umunsi ku munsi live aho umuhanuzi witwa Bowazi mwambujije kujya mwita mugufi nago nzabyongera kakoye ikiganiro muragikura niyo mpamvu twongeye kumusura kugira tuganire yataje abamo yanzu nziza cyane yahogoje abantu niyo tugiye kumusuramo tumenye ibyayo bimeze bite ngiyo ngiyo murimo murayibona ni inzu nziza cyane nabonye muri comment yo mwavuga batariko se wazavuye muri iyo nzu ubwo nawe tugiye kumuganiriza twumve ni igiki abitekerezaho ari hano kuri escalier tugiye kumugeraho twiganiye mu hantu zimeze neza n'amahoro I'm not sure. Ni giza cyane iterambere. Bimwe se mu bibazo wagiye uhura nabyo hanini byatewe n'inzu. Byatewe n'inzu n'umudamu ufite. Abenshi bavuga yuko ufite umudamu mwiza. Ya, ariko njye ntago mba ndeba bwiza ngateye neza, ngarasa neza, ngavuka heza. Ahubwo njye ndeba Imana muri we. Iyo mbonye ndabona Imana. Nanjye nakora ntavuga nanjye nibonye mu Imana. Ndabyumva cyane. Bo rero abantu bavuga ngo ufite nziza. Ubundi ugira ngo ube umuntu ugaragara utura heza niyo utahafi turashakisha rero abandi basore ntiho nyumva wenda ngo uvuge ngo ugiye ushaka ahantu heza ngo wipase muremure terwa naho turuka n'uri we ntabwo mfite amafaranga ariko hari iyo twavuganye itaneza abantu rero iyo ufite ijambo avuganye n'imana yera cyangwa ishobora byose ntabwo wishinga ibyo abantu bavuga ntambabwiye ngo yivamo utazaseba nabonye nawe niko bimeze bavuga ngo iyo nzu wayivuyemo ko ariyo ngo ukibe ishaka ibyishimo ishaka ibyishimo byawe uraheba iraheba kandi sife no guheba ibyishimo birahenda ubu hari igihe ejo wabika iryo jana waribonye na iryo magana abiri wayabonye wishyura iyo nzu ejo ugasanga urapfuye nasize nigihe nano wayajya nabi ugasanga ejo urasabye ariko ntabwo tuzasaba kuko dufite abanyarwanda dufite u Rwanda dufite kandi gukora nkunda gukora kandi nkunda kubana n'abana amahoro nta mpamvu rero yo kuba nasohorwa mu nzu kuba yishyurwa 200 kuba ari itaje n'umwaka washira n'imyaka yashira nyibamwo gutyo hari n'abagiye bambwira batari ko wari twakwereka inzu y'ubuntu bamwe ariko bitewe na kondisiyo y'ibyo bafite imana itaranyemerera nkazanga imana ikakubuza cyane barazimaye z'uburanga tuba kuba nkongera ngo inzu y'ubuntu anga ntabwo imana iranyemerera hari naho ngiye twarora inzu ya 50 hari ya veni hari hanga ntari kuvuga ngo mushaka kugira ngo mushyire mu nzu ya 30 yego najyemo pe ariko igihe kitaragera niyo warasa amasasu uravuga ngo mushaka gushyira mu nzu ya 30 mu nzu ari we aya wenda ntabwo nakushyira hejuru ariko ikintu cya mbere buriya umuntu buriya ajya kwambara ishati y'ibihumbi 40 cyangwa 80
atabewe ko wenda ejo yabyamucanga ariko bagira ngo abo mucyo wisi nkeneye ko mucyo wisi rero ngareka abantu ko akwiye kuva mu gihe cyahise nyine bakinjira muri digital basi bakicyizere cyeje bazaza bakiha confidence bakavuga ati ejo wacu ni heza ejo ni heza uri mu nzu y'ibyondo ejo ni heza uri mu nzu ya toilette ejo ni heza he iyo ejo hawari heza wishyira ahantu heza ujya ahantu heza ushaka umugore mwiza kugira ngo utazifuza abagore babandi ibyo rero njye abantu banziza ngo ariko uri muntu ki ariko ubone ngo uvuka he ariko ngo twarakwitiranyaga ngo ngurinde ngo twabona ngo nguri mugufi ngo ntumenye uwo ari we umugore ngo ashatse ngo ahantu ngo agiye ariko ngo nibanda bakwishyuriye ngo nibanda ngo baguteye inkunga iyo ufite imana tufite ntitwifuza undi murengezi kuki abantu bagufitiye mu ariko kugira ngo uyivemo biterwa n'iki ntabwo navuga ko ari ishyari ariko navuga ko bananyanga iyo umubyeyi ukuruta kugira inama cyangwa se kurusha ubwonko kugira inama ariko nawe ufite ubwonko bwawe hagiye mudahuza wenda nta nyabwenge babana ni babiri nyabwenge babiri umwe ahunga undi atamuhunze bararwana rero ubwo hari igihe umuntu ambwiye ati kora ibi nkumva ubwenge ambwiye cyangwa se solution igisubizo yarampaye mbuze icyo musubizamo nkahita mvuga ni ikintu nakora ubungubu njyewe ntabwo ni ukurwana nabumba amatafari nakora capati nakora amandazi ariko ejo hanjye nkahategura nabyo kumbwira ngo nimve mu nzu icyatumye njyamo izansohora hanjya mu nzu nziza izansohora njya ahandi hantu heza aha ni itabi yanjye igihugu cyose ni icy'imana isi yose ni imana imana yayihaye abantu madamu arimo madamu arahari yazamukiye kuri izo sikariye gake bashaho mikoro hano ntacyo bitwaye hano hantu ko mbona wahamenyereye ko maze kuhamenyera ujye kuhamara amezi abiri aha hantu harahenze ariko ni na heza cyane uhagazeho gatoya uta ahantu harahenze ariko imana ifite byose harahenze ariko ufite nyirinzu twumvikanye umuntu w'imana cyane yambonye mbona asanga nanjye ndi umuntu asanga ufite amavuta w'intwarane ubutwarane ubutwari bwa kigabo ahagaze ntacyo uko yabonye uzajya unyishyura yuta nabonye akana bwose ntitwarwana twaganira nk'imfura imfura ziragana imfura ntizirwana none si impamvu ubundi bakomeza kuvuga ngo nawe ntuzashobora no kuba hari abandi yananiye impamvu abantu bazi Bowazi w'umuhanuzi gusa bazi Bowazi uba mu byumba bazi Bowazi uba mu butayu Bowazi uba mu mazi bazi Bowazi uba mu tuntu nyine hirya no hino nta kazi agira ariko gukora akazi kacu si ngombwa ngo kagaragara abantu bose hari n'abakora nijoro hari n'abakora kuri kompiyuta hari n'abakorera mu bitekerezo hari n'abakora bitewe onurayini onurayini rero abantu bikubwira ngo nta kazi ufite akazi imana ikora ibintu bitangaza abantu ni imana yakoze byikusanyirije hamwe itungura benshi cyane nari mvuze ni hari undi wavuyemo yananiye niyo mpamvu bakomeza kugiranya nawe bakumva ko nawe zakoranira niyo mpamvu ntabwo nawe yananiye buriya ntabwo umuntu ajya ahantu mu nzu bitewe nda n'icyokezo imva yifuza iyo yagiye igihe ndimwo ndashaka kuba Bowazi uryoshye Bowazi w'umusirimu Bowazi w'umucyo Bowazi reka abandi umucyo digitale ejo ni hehe mbese ukagira ibintu byose byitwa confidence mbese ukakomfura mu buzima burya umuntu iyo afite ubuzima abuhereye hasi uhita avuga ati noneho avuga ati umwana w'umujeni kabisa akunda kuba umujeni byose ni ikijeni akaba yagiye ikintu agira gute nyine avuga ati reka namufashe mutere inkunga ahubwo abo ngabo kumufasha ngo abatere inkunga nese ubundi inzu yo hasi bari kumbwira cyangwa inzu y'ibihumbi bibiri cyangwa ya senkari bari kumbwira niza tuma se imana yitwa imana ariko wenda hari abantu bashobora kuba ati ubu niba warabonye inzu y'ubuntu ntuyibemo ayo magana abiri niba wayakoresha ibindi magana abiri se reka mpamaze ikintu usubize hari igihe imana ikubwira ngo ndacyagutungiraho kugira ngo abanza bagutunze urutoki babanze bibaze icyo uri cyo bakorwe n'isoni ni muntu ki kandi icya kabiri ni umwanzi ntabwo muhiga ahubwo wowe ugira gute ukora ibikorwa ugatera imbere ugashakisha inzira zitari ugashaka ibisubizo nturwane nawe ntuvugane nawe abo ntabwo ari abanzi banjye ntabanzi igihe yongera ahubwo ngira umwuka wera nkagira imana nkagira mbese imbaraga zo gukora kandi nkagira inshuti zirimo ibitekerezo no guhugurwa nigemera guhugurwa ariko kubwira ngo bamubuze ahubwo nagutera inkunga nimufatanye nimwumvikane navuga ati fitaya nagufashe aguhaye ikizi ubu se ko abantu bampaye ukwezi kumwe ukwezi bampaye iminsi itanu nk'icyumweru kimwe ngo abivuyemo ngo basa yayishyura iki yayigira gute naho imana nkorera ntabwo ibasha kuntererana ntiyanteza abantu
ariko nabonye imana inkorera ubukwe bukomeye nakoze ubukwe bwa miliyoni hafi 10 imiryango y'umukobwa ntayo nta iwa iwacu ntayo ari je wishyurira byose nasanga amafaranga yose nayishyuye nyakuye hehe byagenze bite cyaye kuyeho amana bana nabana bana ubundi mutungo w'igihugu nabana umutungo ufite no abantu mwumvikanye bana nabantu amahoro bose we kurobanura ngo yungu yungu agize cyangwa ngo mwiryeho ngo wijugunya abantu wita abantu wikurya ku bantu ejo byaguhindukana abantu nibo mutungo mukuru rero mfite abantu b'umugisha afite abantu b'umumaro mfite inshuti n'abavandimwe nawe kandi uwumva ushaka kujya mushyigikire uzo twibeshe inshuti nta kibazo ndasenga niko akazi kanjye nkunda gusenga ariko we mbonye n'amatafari ahantu nayakata uretse ko Imana ambwiye ngo nkorera cyane ngiye rero nkunda gukorera Imana mwese buri wasabye umuntu ugakorera Imana akamukorera ibitangaza ntagushimye aravuga ati wa muntu w'Imana yaransengeye ntago wakakita ubundi mu kinyarwanda cyasema ni mu muco gakondo w'abantu b'Imana ntago dukwiye kubwira ngo ngo wansengeye ngo none unagusengeye ngo mpa amafaranga oya ahubwo mwe mwe mwibwiriza abantu dusengera niyo muntu musenganye rimwe akuri umuntu aguhamagara kuri telefone niga mukavugana isaha imwe byiri kandi nta n'amata yakohereje azi ko ukoresha iki usanga umuntu ageze gutya aragukubwiye ngo ntiwasengeye nose message yimuhesha iki nta n'icyo yakoherereje umuntu mwamusenganye kwezi kumwe abera hatu mwaka ntago hari icyo cyumvira asigaye urukimvugisha arakuvugisha se akuvugisha iki arakuvugisha iki afite iki abantu babanze bamenya yuko natwe dukeneye amavuta amavuta turafite ariko se roho nzimitura he umubiri muzi nase umubiri uri he nima nta mubiri ufite abantu bitubwira ngo nge ntago nta muntu nzaka iki n'abantu bankurikiye ariko uzagereka kumuvugisha oya nase kumuvugisha ariko ariko igihe nyafite nyabonye ngo ngumbikore nk'umuntu nyafite ishashingana ariko abantu bidukota ngo barabona ngo ntago wansengeye ngo ntamvugishije ngo wanyiriyeho na wowe urankatanye hakukata nyine akebone geramo ariko noho imusi twumvikane mwe twuvuga ati umuntu ukora shuti yanjye byibuze abaye hate ase ariho ati yarayateramutse ate ko urabona ngo waramutse mpa message si ngusubije wa ngo wanyiriyeho ni mpamvu nta gusubije nta kintu ufite ku telefone yawe nta mega nta message ariko bimanye ijya mana kaguhamagara ari hanze ari mu madorari mukavugana kumva yaryohewe ari kumusengera nta no kuvuga uti nibwiriza cyuzuye umuhungu ariko nta n'abantu banze bakubiswe ariko nubwo bahari ntabwo ari bose mpora mvuga ngo ni 0 8 5 7 16 ko ntarashyiraho kana kanyenyeri shiti yanyu ko ntawurashyiraho ngakanda kanyenyeri bagafasha bo sanga bagusa bavuga twafashijwe twafashijwe hano meze nk'umuntu urimo kwishyuza oya komeje ndumugeze nk'umuntu urimo kwishyuza hari umuntu wakoze ikiganiro urumva usengera umuntu ngo nakanda akanyenyeri bibaza ko iyo interineti iva ubwo se si ikiguzi mwigisha ntago ari ikiguzi ariko hari abantu bagomba kubigira kwibwiriza si ngombwa ngo ubwire umuntu umuntu atibwirije ntukamubwirize ubwo nawe nyine muriyo no kuvuga ngo mbese impamvu ubugira nawe atibwirije uko umuntu avutse nako nawe acya kugera gute gutwara abandi uko arezwe ntashaka kurera abandi wewe waragakanda agasabana bakigusengera yewe mu buryo yize ubwenge yihuye n'umushumba ukukuriye uwo muhitura noneho niyo atanga gukuriye cyaka gusengera uwo muhitura ituro n'icyo kikugeza imbere y'Imana ariko noneho icya 10 n'amashimwe icya 10 kijya mu nzu y'Imana n'ese ituro tarifite ituro tarifite ufite umutima mwiza n'akarimi keza afazari ariko umuntu afite amagambo mabi se nk'ubyo n'ibiki koko agasara umuntu rero gusengera akubwira n'umuntu wawe gusaba kumusengera akakubwira nabi aba ni bo badushyira mu mugozi abo bantu nta musengera ejo ejo ugasanga niwe ukuvuze nabi niwe ukubwiye uko ashaka gusubiza uko ashaka ariko reka nkubwire akuri mu nzu nziza mwana inzu ni nziza inzu ni nziza ariko ntabwo irutaho nzaba mu ijuru hari amazu meza ariko tukinde mu isi tuzahabwa ibyasezeranijwe ibi njye mbirimo rero byasezeranijwe hari amazu meza aruta natangiye kubibamo njyewe hari amazu meza mu ijuru aruta arahari ese ba ushobora gusengera umuntu akakuvuga nabi kandi ibintu wajya wamusengera hari ukuntu umuntu musengana ukamukoresha ukamukorera nk'ibintu bikomeye ukamubwira ati Imana irambwiye ikiguha icyangombwa igukoreye ibigukijije indwara aho kwitura ya neza wamugiriye akavuga ati n'ubundi afazari nk'ubu nivire mu butayu gusenga urumva amavuta yanjye avanye harakomeye cyane nawe wabonaga nasenze Imana yansubiza kuki se we waje aha ngaha ntuziraho ukaza yikoreye ibiryo n'amata nibyo kunywa kuki usaje ubyikoreye ni ukuvuga uti mutungutse imbere hari igihe atanganiriza kuko yenda sinzi ko haraye ariko kuvuga uti ngiye kureba umuntu ufite ikintu njyanye ni byiza cyane
rero abantu baje bamenye yuko umuntu wose ari nkundi umuntu uvugisha ni muntu ki ese yaraya mutsate kuramuka kuwanyera kuvangura mutse gute yego nayiragoma ariko byibuza wenda niki ukoze eh igikorwa cyuta amagambo ariko ufite n'indirimbo wabuze ikintu usora mwana aba diaspora ah indirimbo azifite nyinshi cyane bagufashe kujya muri studio ah abeshe hasaje usanga mwarinjyarya eh ari nuko bwati nzaguhe iki ari nuko habwe mu rwanje ubu ndabwira ati madamu mumeze ate tuvugane bwo ari hanze tigeho nkwemeye imashini muri mashini harabamwemeye amafaranga harabamwemeye ibikorwa ngiye gushingira shop ibi ni yaragante aha nation ni ibintu byinshi turakize eh ndavugane ibyanga byakunda ariko uhigome gutazashara guhiga uhigura yimuje mwihora gose muje mwihorera nta wabahaza posting akenshi barukuri eh maya hagiye umuntu ubona ko bavuze ko kumubwira ukabuteka mu jombiremo ntabwo wacyurira abantu ntabwo muganira n'abantu mukaganira gaca mu gikamwe kaganira umuntu ntazaza kuri nuzaka uri wambonye ngo bwo waze kuva muri iyo nzu no kubwira ngo wari ufashe muremure naca mu gikara mvugisha n'urangi biriho ariho numero zanye mvugisha ngira atari kumeze bityo so ndi bwo waze bazu wari bavutagaza amabara yaza nubyo nyine no kumbwira ngo va utabanje kungana nanjye niko kuntegeka va eh nako amwumva ngo rero imbaraga zindi mushaka kugukurura ubundi ajya avuga ngo ushaka kwambura ishusho y'Imana atumutse kimukozi w'Imana nyamweka mujye mwitwara neza ruswa yagiye umuntu wenda muri comment ari habonye yagwera ubutumwa urumva nabyo ntago byemewe muri comment eh kuki se utagira icyo wenda ngo gira ikintu wenda ha ariko rutuntu ngende postinga ngo ari giye ngo ngo gire inshuti imbi ngukumva ikeza cyamunara hari inshuti imbi wagize aya ni amagambo ubona akura kuri social media n'ubundi cyangwa ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi ukavuga uti rareka nisekera aha ngaha niruhoke ukajya ariko hari igihe none ugira nk'inshuti mbi uriya satani ntanga inshuti satani arakongora akakubwira ati kora ibi satani inshuti mbi cyane rero satani atsindwe twamutse cyamunara aba badayimoni bose bameze nk'abafite imico mibi twateje cyamunara imana ijye ibajyaniye ngiyinduba izina rya yesu sa wewe mujye kwibona ngo n'abazungu afrika yakurandije aba buri aba umuzungu mwiza ubizunguza neza aruta umuzungu zaye zunguza ibimene none ko ari cyongereza usigaye zikinshi ntabwo ari cyongereza abo can talk in english uretse icyongereza ko nta nashona kizi ariko akenshi nkunda kuvugamo amafuti mu cyongereza tari ko wenda nanashyize cyane ajye ubutebya ariko manyira ngo wenda abantu bahoke abantu bararaka bafite ibibazo eh abantu babaye bari karume cyagura n'umuntu ugasanga nemara y'ikinyamenyo kandi ikintu wa mukoze urumva wowe uto tujye twashimisha ari we talk in english icyo ntango ari mu cyongereza ubu ngubu tuvuga ari mu goroba amasaha agize kure ariko ubukire ndimo cyane ngo ubu numva navuga ndumva ndi free kuba nashimira imana ku byankoreye ibyiri kunkorera so rero ndashimira cyane abantu muza kudusura ariko muzanye mutizanye muzanye ni imana urumva n'ibyo bahaye ngo mudutumeho nta umuntu uza yikoreye umutwe rwose ariye usanga hasi mu huye umuntu aje rimwe kabiri gatatu nubwo ndababishisha gucya kuri uza ku kuri kamera ngo twikoreye miliyoni wenda ari nka bitanu ariko ntacyo babayazanye hari bikorera mu mfuka y'amakara akavuga ati twaje ntabwo agaciro kuba n'ibihe miliyoni nko kuvuga ngo hari umuti mushaka gukora mu masoni itanga ibiryo niba kabimenye bariya ndabaha amanota 8/10 ati kubera iki wenda biri n'ay'imana hari igihe wagira ngo yereke ipati ye kutarakora yereke tutarakora ese iyo mugiye mujyana iki mukora iki akavuga ati bowazi twamusuye tukamushyira amafaranga menshi kandi bihana none bikanga abazimu bituma n'uvuga ngo ntazemeramo kabiri avuga ati babaha amafaranga bayabahaye nze kubaha n'amakenda ni mfite none kampeni mba muri mukora oya biriya ni nk'ibintu mbese imana iba yakoze inakanga abadayimoni utavuze batsibura inkoni muvandimwe hano hano ngo harenze ariko hano harasa neza ariko bimaganira ariko n'amafaranga menshi bimaganira isoko n'amafaranga make ufunze buri ero rifunga eh cyane ni nka telecommande c'est bon kwera iki biterwa n'iki kugira ngo umuntu niyishimire iterambere ry'undi ahubwo umuntu abazwe no kuri mu nzu nk'iyi ngiyi aho gushimishwa no kwayiva mukajya mu itaje yawe niho ubundi intambara ntabwo ari amasasu intambara ni ururimi intambara ni ishyari intambara no kutumvikana intambara mbese naho ngazihera none atangiye kumva kujye utashaka umugore mwiza ndase bandikiwe bandi umugore mwiza ni uwandi umugore mwiza ni umuntu ubaha imana nyine ndavuga kuki yumva utamushaka yumva ari uwandi tugomba kuva muri analoge
wonje sanzu sasa muwe naho umuntu ababina bo bariho pe ntabwo bose ari beza ariko byibuza tuvana igihugu mu bubi tugishyire mu bwisi naimo nkoze ikintu gituma mu gihugu cyaba cyiza wewe ari byane bishoboka ngo nana ari nk'ikintu gikomeye cyane bavugaga ariko imugore ngo yamuciye iki ntacyo ariko ufite imana kandi ufite ibyaho badafite wese ubundi umuntu ajya kukwemera atakuzengurutse waya kubona kandi yasize abandi barebare yasize abandi bafite mitungo nkanjye ntacyo bafite pe ntanka ntahere ntaneye ariko ufite imana ishobora byose rero abantu bakatangira ngo ariko bigongora bona yamuciye iki umugore yabanje kuba ikibazo cyane cyane ku buryo naho nakoze ubukwe buramvuna cyane ubukwe bwaramvunye ku buryo nahereye mu mizi nagiye gutanga inkwano urumva yangaye hatyo ni menshi cyane ni menshi ntabwo ranavuze ngo rimwe abantu bagateramenye ibanga ryo kwa sebukwe ariko ndabafa menshi cyane naratanze miliyoni ebyiri nkora ubukwe nta munyamuryango uhari nta shuti ihari narabikoze njyenyine giti buwaza giti urumva n'abantu nari nimeho n'impama vitasiyo ngo mwashyire invitasiyo mu byumve hari abatarangezeho ariko hari n'abangezeho ariko n'utarangezeho nawe usimugaye wenda yaransengeye cyane ariko hari amezi sinabacira urubanza nanjye hari abo nanjye ntagezeho ntabwo ibihe bisa ryo umuntu batameze neza cyane ariko abantu bakatangire ngo ntukiringira abantu nari mfite abakomeye cyane ngahava generale abaki abagitifu abo dukorana hirya iyo abo duhura hirya iyo mvuga nti ibintu ni wane ariko biza kumbona mbese birakomeye tanterura yanjye rena nagiye mbika ndakoresha yose ndavuga nti nakundi ariko nakoze ubukwe mfite ayanjye ntabyo bisaba abantu ko twakora ikiganiro nta kintu ufite buriya ubwenge ni bwiza ntabwo umuntu wambwira ngo ufite icyo kurya byo munsi ngo bikwemerere ahubwo avuga ko ntabyo kuko azi ko ejo uwo munsi ibyo afite ashaka ko arabireka bikarangira ashobora kurara abiriye bikarangira ariko n'uwaduha n'ibyejo sogira ngo bafe kumaza ngo ubu wariye nkavuga ngo yego ntari se navuga ngo sinariye ni ukwitanga muri ba banzi bawe ati ntimwumva ntangiye kuburara twe duhora duseka duhora dukeye urumva ni ryo banga ry'umwana twe twabanga bitsinze hari n'igihe useka kandi ubabaye ubundi guseka byongera iminsi yo kubaho guseka byongera igihe guseka byongera mbese umutima wawe kubohoka hasa umuntu yiriwe arakaye madamu shwe mugabo shwe oya wowe muramwise cyane no kuri sitatasi zanyu madamu wanambwiye ngo ujye uhora useka uhora wishimye ubu hano dufitemo akaradiyo iyo tubashyizemo akazi iki aba we bagaceka cyane rwose imana ikagaragara tugahimbaza imana haleluya ariko imana yanjye we tugashima imana cyane kandi atari uko ufite byinshi atari uko twariye hariya twariye utumegeri twacu twariye mutibikana arizo mboga twasomye hakurya aha y'imvura iguye imboga ziramera iwacu tukirira tukabyina nawe namusohokanye ntavuge ngo urabona ngo nkeneye ifika nta mafaranga afite mfite amafaranga y'iyi cyane turasohokana ejo namusohokanye rero naciye agahigo mugurira ifi y'icyatana ahantu yokeje araseka cyane avuga ati imana akoze igitangaza sheri wanjye yankoreye umuti ariko ntabwo ari igihe wese kandi wabikoze ubundi icyo ufite si ngombwa undi rukundo ntabwo usaba byinshi muhebe icyo mubisangiye kandi aranyurwa atanyurwa se urumva namubwiye ubuzima bwanjye namubwiye igihe ukunze dore uko ungana dore uko ndeshya dore uko nsa dore aho ntuye dore aho mvuka dore avenue yanjye ngiyi numva nagenda ariko nta buryo mfite ariko bizaza urumva ni sawa cyane ngo wawe ni sawa rwose byadusuhuza kugira ngo tubareke wenda twikomereze cyangwa yaruhutse twigendere ntabwo imfura zirekana ahubwo ubwo twasubika ariko ndumva kumudusuhuriza yaba udashaka ko aza gusuhuza abantu b'imana aya niyo batabasuhuza ndumva wabikoze ariko ikintu cyitwa ubukwe iyo egisipurense iyi nsagezi nayo nenda kubukora hari igihe ngo usange umuntu watekereza ko azagutwerera atari we ubikoze cyane nk'ubu ngubu ufite imiryango ikomeye kugeza n'ubwo papa wanjye umubyara atageze mu bukwe akaza data wacu kandi afite ubushobozi ahubwo se bukeya uko biri kose ntabwo yabura kugeza ubwo mama yagiye kuguza muri keya akaguza mu bantu akagurisha utuntu yakunda afashe umuhungu adaseba ariko yafashaga n'undi mugabo nkange imana inyitura nzamwe nzabitura ntakaba batageze rero hari ukuntu abantu tubaho tumeze nk'imfubyi
tumeze nk'ifunga tufungiranye ahantu ubuzima bwacu ariko hari imana zadufungurira ubuzima rero ntimukiheba ariko ubuzima bw'ubukwe ntukabwitiranye ne kuvuga ngo ni urugo tegura iby'ubukwe tubwire iby'urugo nk'ubara umuntu utegura ko agati ubukwe bwanjye miliyoni 20 akaza kubitamo akazimena azijya azibonye ko ntabwo navuga ngo mubisha nabonye gutya yavuga ati genda yishyura sare nimba ni miliyoni 2 nazishyura avuga ati ngiye imyenda nimba ni miliyoni 1 ndayishyura avuga ati ibyo ni miliyoni 1,200 ndayishyura avuga ati fata azashyira abantu miliyoni 3 ndazishyura cyaje bica muri za nzira gutyo nizo process no muntu ampaye miliyoni 10 nkambwa ngo nkore ubukwe bwa miliyoni 10 nta yandi fite ntabwo njye nabijya mujye ntabwo nabikora jyewe nahita mfata mu miliyoni 5 nkazikoresha ubukwe izindi 5 nkazikoresha ibiti iki igihe kizaza gusa uwo mubaniye kandi yaziguhaye ngo zikoreshe ubukwe zose yaziguhaye ukazakira gutya uzakugeramo ubwenge ubukwe ntabwo ari urugo ariko kuko nyine baduha amafaranga bataduhaye gutya njye nta muntu wantumwira amafaranga gutya mu bukwe bwanjye abantu banzanira amafaranga nakiri gutya mu bukwe bwanjye mu bukwe bwanjye gutya ni 50,000 gutya mu ntoki zanjye andi se yagendaga bite mva uwagira ngo utwerere yavuga ati njye ndagura iki ndakora iki ndakora iki ariko kuvuga ngo ibintu byara mu rugo ibi byose nagiye mvuga nteka nkore gikota nyine nkotane no gukotana nyine nta bindi ariko mu mutwe kandi iyo abantu bavuga ati ni umusitari ni umuhanuzi uri umuntu w'imana si ngombwa ngo uhite ubuse nk'iyo muri inzu yo hepfo ahangaha nazo kandi ni inzu cyane ziriya ubu ntabwo muba muzi ariko ikibazana kibakuru ni etaje si ntabwo ari etaje izina esikariye tuzamuye ni ukuvuga ngo hari n'abavuga batari kuba abantu bagiye muri inzu gute ubwenge buba bukwiye he rero igikurura abantu mu rwanda si uko ari abanyarwanda bahari ahubwo icyo u rwanda rufite ntituvizite gituma abantu batugenderera dufite amazu meza dufite ibirangiye u rwanda dufite umuco mwiza dufite urukundo dufite ubwiyubake turiyubaka ntabwo ntutangira mu butumwa ukabucyuriye abantu impamvu ngo tuza hano tutaza kumpimbira impamvu muza hano ntabwo ari uko dufite amafaranga impamvu wasura u rwanda ni uko dufite igihugu cyiza impamvu rero dusura ni ubwenge buturimo ntabwo ni umwuka wera ni imbaraga z'imana ni ibitekerezo nk'ubu waje ahangaha ngo duhane ibitekerezo mbese ntafite mva waza hano mbese ibitekerezo byanjye ntibyampaye kwaguka ntikeze no gufata iyi nzu iyi nzu rero yampaye kujya gute umenye n'abanzi ariko iyo umuntu afite n'intego ndende n'ubundi aranakora cyane cyane hari igihe ufite inzu yawe 20,000 utajya uwagura ubwonko ngo ukore cyane inzu iyi nzu iyo undi iri mu nzu nk'iyi ngiyi biguha kwagura ubwonko tekereza to think big nta kibazo urumva warize icya mbere ikintu nakubwira ntugakunde kurakara ntugakunde guhubuka ntugakunde kwihutira gukora ikintu utagishije umutimanama kandi ntugakunde gushaka gukora ikintu kugira ngo wereke abantu ko urenze ujye ubikora bitewe n'impamvu y'icyo wize cyangwa uhuguwe cyangwa wabwiwe n'imana bitatu byonyine ariko igihe ntacyo wumva ubwiwe birekera banza ubaze umutima nawe ntugahubuke urumva wari uvuze ibintu bitatu ntekereza ko bikomeye cyane ibyo byagiye bigufasha ya ikindi kandi buriya afite umusaza w'umunyabwenge cyane papa wanjye yabaye umuntu w'umuyobozi yabaye umuntu utanga inama n'impuguro papa wanjye yigishije abantu ahugura abantu agira gutya yakoze byinshi nanjye rero nagira nk'icara iruhande nkigira nk'injiji nkavuga nti papa biteze kabari nubwo yaba atarankoreye byiza ariko si uko aranyanze ahubwo nawe yabonaga ibiri imbere akavuga ati ibi bintu ntabwo bisobanutse ariko ku bukwe bwacu bwaba bidasobanutse kumva ibi bintu byari bibi fayiti imbaraga z'imirwano n'intambara bidasobanutse no mu bukwe ngo bazanamo uburozi cyane ariko uburozi si ugira ngo warwaruga imana se byabaye ibyo bintu boa byarabaye bazanye shampanye isa nk'aho iroze turabibona bayiteguye ariko mwuka tuza kuyinywa ariko byakozwe kandi n'abo ngabo bari bahari kandi bari nibo bagiye bamwe banigaragaza harimo abagiye bamwara bamwe bagiye baseba ariko mwanza gutega umutego imana itegura imitego ntabwo ibyo twari nitindaho ngo umuntu yarakuruze ntabwo njyeje ubundi umudamu wanjye yararwaye asa nk'aho agira ibintu by'uburwayi ndavuga nti wasanga baramuruze ndwana nabyo imana yambwiye ati humura ntacyabaye reka ubwoba nejo ubundi umuntu waje ahangaha ahagara hano bamutumye ugenda ahangaha ubona ko ndi hejuru y'abandi bantu nahagaze aha gake gake ndareba ariko ijwi nari nzamutse gutya nyine mvuye ahantu
hari ama mu gihe abinyane mvuyemo nyene muri rataje hakurya hari yego ndanyije ubwo ndaza musangiza hari ipfo ijwi yambwiye ngo uhagarara ntahagarara mbona ntaga zahara yanze kuhava kubira birayo bati ku muhanda arahagarara umugore meze nk'umukobwa ntazo kunameze arahagarara ijwi yambwiye ngo abantu bamutumye ngaza gutege ndasamuka ko ntazi ko ari yo nyiri urugo hano agataka n'akana ngashenshe tebuka mwuze nk'ureke hano uyu muntu uyu atumwe hano ngaza aturoga ariko humura shatavuga ati mwizina rya Yesu ntibisakuza bareka turebe araza yegera hano hagarara ha ate gutuno hariya ubwo nagira ngo mbabwire ko umuntu aba nabareba so yo kontu aba yabihoreye ate gutuno hariya aratega tega ariko naye se ngenda ndahagarara yamwe ko nyina namubonye ntibitese ati sawa amakuru ati ni meza nese ntiburi mukuru cyane ngo urabona ngo ni hano niho kwa bowaze nti hano niho kwa bowaze ubuhaze se ngo barahari nesimbizi ngendo urebe ngo ngo se namugeraho ngahubwo ngo bowaze ngo nyine mumunyeho ariko nta kibazo ngo ntamareje ngo habona tutamugeze hose ndamureba usanga nyine sanga no bya bindi ndabanga nterega nta migihiga imana ntabanga nta kibazo ariko yee urese ko tutamwibwiye se ko ari wowe oya ntago wakubwira umwanzi ashiduka mufasha gutya ugasanga satani aratsinze ntukibwire uguhika cyangwa se ngo umwiyereke akubona mu bikorwa ntabwo ari byiza byaramucanze cyane bimujyana kurebera mbwa anamubwira nti se yaratumwe cyane ariko nyine ibintu yateze yabiteze nagenda nabitegura madamu aravuga ati karabaye ntabwo ntihumura baduhiga ko intambara zarangiye oya ntabwo intambara zarangira baba bakiduhiga bavuga ati ariko si umuhungu utaba muri iyi nzu bite kwete yisoka bayayigemo arimo bayigemo se wa mugana se bararwana n'iki imana iracyangiye ndere kandi ndi umuceri kandi amata nkanywa nkarya bazaruhira ubusa rero agakorasi twisoreza gakeya tunasoresha isengesho twisoreza hari indirimbo na ejo nakoze mu butayu nuko nabanze ko nyicisha gato cyane ariko irimo nziza cyane irimo ubutumwa nyicisha gato cyane wenda nta kibazo irimo amagambo y'ubwenge kuko uburanye sinjye ngira ibintu bifisa nk'aho byasakuriza abantu nta nubwo nakora ibintu bicyurira abantu izo ndirimbo za teo bose babireba nkora ibintu bya kubaka isi nkora ibintu bya tuba mbese isi itera imbere ibintu nk'ibyo urumva niba dufite uwo mwuka wera tuzomora n'inkovu ntabwo tuzakomeretsanya none amaraso ameneka hirya hino ku isi arava kuko tudafite umwuka wera iyo ufite uwo mwuka wera arakuyobora arakwigisha akwigisha ibyiza agutoza impuhwe agutoza imbabazi agutoza urukundo agutoza gufashanya mwuka ngwino mwuka ngwino twese nk'abanyarwanda urasaba umwuka wera twese nk'abatuye isi mwese turasabwa umwuka wera none twese dusarijemo byo mu imbere oke wenda twisoreza ni indirimbo irimo ubutumwa bwiza bwo kudusabwa umwuka wera ni indirimbo nyinshi cyane turasabwa umwuka wera umwuka wera iyo umufite ntago wakwicara abantu mugenzi wawe ntago umugore yatema umugabo we ntago umugabo yashwana ngo agende ivuze n'umugore we ufite umwuka wera mugera kwihanganirana kubabarirana iyo ufite umwuka wera ntago ureba ngo uyu se namwemera ngo nzemera uyu nguyu dukunda kubana oya umwuka kuyobora umuntu ushobora kubana mukabana mu mahoro no mu bwiyunge mutagiye mu bintu byinshi cyane umwuka rero iyo umufite agutoza gufashanya agutoza komora umugenzi wawe ingoma ntago ukomeretse ahubwo uwo muri ngoma uba uzifite rero umwuka wera ikintu wadufasha aduha guseka aduha kwihangana aduha kubabarira aratubabarira natwe ubwacu umwuka wera dutunga umwuka wera umwuka naza muri twe ni ndende cyane ndirimba ariko nzayisohora abantu nzayibaha yitwa mwuka wera cyangwa se abantu uzayibumvisha boa wakoze cyane imana iguhe umugisha dusubize umudamu na waba yakoze cyane kutuganiriza no kuduha umwanya nawe nuko nguko hari ikindi wabwira abantu tukisoreza nababwira ngo uwiteka niwe mwungeri wacu ntabwo tuzakena
azajya turyamisha mu cyanshi bwatsi bubisi nokuri azajya tugirira neza ajya dutabara ababaye mwese mwihangane jambo ravuga ngo ntaje imana ivuga ngo rihere cy'imana kuvuza cyo zasohora hakira abo hakiri babandi bagikanuye bakivuga bagisakuza ariko kizasohora kandi ntabwo imana zagutabara ruko wapfuye oya imana zagutabara ukiri mwese tuzahabwa ingororano tukiri mwese tuzarya neza tuzatura heza tukiri mwese rero turi mu gihe cy'imana batureke tubane n'imana ariko ndashimira abantu bose badufashije baturwanyeho abatiye batufasha ubufasha bwabo ari mu isengesho ari mu buryo bwo kutwereza amafaranga cyangwa se kuduha umuceri cyangwa se wenda icyo kurya turashima imana imana ihabwe icyubahiro aha imana ishimwe kandi ibongerere imigisha ikomeye cyane amahoro ni yose nabwira abantu ngo umuntu usumva ko afite ikibazo gikomeye cyashya kimuremereye yangira umuvandimwe cyangwa inshuti ku ruhande kwajya dusengana n'umuntu ukunda gusenga niko kazi kanjye nkunda gusenga ubwo ufite ikibazo washakira kuri nomero nkunda kuzivuga kenshi na kenshi ni 0785740016 abaguhirwa Bowazi hano i Kigali Kimisagara ya murakoze cyane kudukurikirana kubana natwe amahoro y'Imana bane namwe.